reka nangire mbifurize ibihe byiza. Nizere ko mumeze neza cyane kabisa, aho muri hagiye hatandukanye. Nizere ko mumeze neza cyane kabisa. Amaze gukora subscription hano kuri channel yacu ya YouTube. Eba twanze rero kugira inyanza agiye kubera umukino ukomeye cyane, ugiye gusa ikipe ya Hotspot na ikipe ya Amukura Victor Sports El Wazir. Match iremere cyane ya gishuti, murabona ko habanje mu match ya Wajende. Mu kanya gato rero match rubundi iraba itangiye minota mike cyane kabisa, murabona ko abafana bo ni benshi cyane. Ubwo rero reka nizere ko rwose barero n'ubundi nubwo ekipe ya Rayon Sports y'Abajende ikaba ibanze gukubita ya Nyanza iri kwikubita cyane. Saka mbanu mbere ka atmosfera ku kibuga ni mbi. Ubundi mu kanya gato rwose tuzi kuza kudutwongera tumeze neza cyane kabisa. Urabona ko rwose abana rwose abantu bose barahari baje kureba iyi match iremereye cyane ya ekipe n'undi ya gikundiro kabisa, match iremereye cyane. Ubwo rero ikintu cyo nshatse kubabwira ni iki, nshatse kubabwira nuko iyi match turi buze kuri kuri channel live kuri Short TV. Ebana ibintu bimeze neza cyane kabisa, highlights zose match live wibiteya muze kuza kuba mwari mumeze neza cyane. T-Stash mbatamo ibintu biryoshye cyane kabisa. Rero nizera ko rwose ibintu ari amahoro cyane. Mumeze mute? Mwakoze subscription? Match akitinze ra. Iyi match atinze, reka mbanze mbakubiteho. Aka kamatch kaba ari jendi, mubanze mukarebe. Then mu kanya gato ku isaha y'isaha cyenda turaba tumanuka n'imiriro ebana n'imiriro ya hatari. Tumanuka n'imiriro ya hatari kabisa. Turaza kuza kuba tumanuka n'imiriro ya hatari. Ndaje ndeba ahantu ha fresh ndi ku dukoresho ebana ubundi mu kanya gato rwose ibintu tubishyire ku rundi rwego. So rero nizere ko mumeze neza cyane, mu kanya tuza kuza kubana n'ubundi nta kabuza. Ebana tuza kuza kubana nta kabuza rwose, ibintu biza kuza kuba ari fresh cyane kabisa. Ndabemera sana. Murabona ko abafana ni benshi cyane kandi biracyari saa saba tugeze ku isaha y'isaha saba bazuzuye mu kadomo. Abafana buzuye ebana bakubise banyotewe no kubona iyi game. Ikipe ya Rayon Sports nyine uyu mukino wagiye gukina ikipe ya Mukura Victor Sports Wazire, ni umukino wo gusoza icyumweru n'ubundi bamazemo. Bari bamaze icyumweru bahageze hano ku itariki ebyiri nyine muri gahunda yo kwizihiza isabukuru y'imyaka 125 umujyi wa Nyanza wamaze ushinzwe. Rero nk'ikipe yaboneye izuba muri uyu mujyi nyine wa Nyanza n'ubundi bahise baprefera kwakinira uyu mukino na ikipe ya Mukura. Murabizi ko uyu mukino wageze kwa gufiringa ubwo hari hateganyijwe match ya season ya Mukura season launching bikaza kwanga bitewe n'iki na gahunda za Ferwafa. Hari ari match ya ekipe ya APR ndetse na ekipe ya Police ya Super Coupe. Rero game iza kuza ku Badahigwa ba Nyanza, nk'uko mubona umukino ubera hano kuri stade ya Nyanza umaze iminota mike utangiye, turabamenyesha yuko uyu mukino uri mu kuba. Hari impamvu tumaze icyumweru cyose hano Nyanza turi mu birori twizihiza isabukuru y'imyaka 125 ishize, Nyanza ibaye umurwa mukuru w'igihugu kandi n'uyu munsi wa none ni umujyi wa Nyanza. Abakomeje kugenda basura Nyanza basobanuriwe amateka mu buryo burambuye. Impamvu twizihiza imyaka 125 kandi hakomeje kubaho igikorwa cy'abafatanyabikorwa batandukanye hariya ku nzu itanga amakuru ajyanye na hano mu mujyi wa Nyanza. Ukeneye gutembera umujyi wa Nyanza ukibaza uti mbese ni byiza bihe bitatse Nyanza, hari inzu akarere ka Nyanza kabigeneye hariya kuri Vista Center, kera ahahoze urukiko rw'umwami. Kuva ku wa mbere rero hari imurikabikorwa ririmo kugenda rihabera na n'uyu munsi riracyahari,
riraza gusoza mu mwanya saa kumi aho abafatanyabikorwa bagenda berekana ibikorwa bitandukanye. Ndagira ngo rero mbamenyesha yuko ariyo mpamvu uyu mukino uri mu kubera ahangaha. Tubisobanuye mu Kinyarwanda, iyi ekipe ya Rayon Sports ni abatibagirana ba Rayon Sports, ubwo ni ukuvuga ngo ni abakahanyujije, bakinnye umupira mu bihe bitandukanye mu myaka yashize. Hano hari abana batoya bashobora kuba bari bataravuka icyo gihe, ariko uyu munsi wa none bagize amahirwe yo kubibonera imbonankubone. Mu mwanya turaza kuba babwira, ndetse na radio mu gitondo bakomeje kugenda babivuga. Hano naho hari twavuga ngo n'abakuru, ntabwo twavuga ko ari abasaza cyane, nabo bagiye bakanyuzaho mu bihe bitambutse. Hano mu karere kacu ka Nyanza, ekipe ya Nyanza City Veterans, abo barimo batandukanye mugenda mubona. Iyi ekipe yambaye imyenda itukura n'umukara ni ekipe ya Nyanza City Veteran. Ni ukuvuga nabo ni abakinnyi batandukanye bakinnye umupira nubwo abenshi cyane, gusa hari Rayon Sports bayikinnyemo ariko ni bakeya cyane, twagiye tubona mu bihe bitandukanye hano Nyanza. Hanyuma ekipe y'ubururu yambaye nka Rayon Sports, uretse ibara ry'umukara ryanditse nimero zabo mubona, nyine twabisobanuye kugira ngo n'umuntu wese abyumve. Ekipe ya Rayon Sports yaragize iti, aba basaza ntabwo bakwiye kwibagirana muri Rayon Sports bakanyujijeho. Nibo rero bari gukina uyu mukino wa gishuti, ubwo mu mwanya muto cyane ekipe ya Rayon Sports yageze hano i Nyanza yahasesekaye na Mukura. Nabo mu mwanya isaha cyenda aba basaza igihe babashoje uyu mukino, turaza kureba umukino wabo. Ndagira ngo rero mbabwire, nubwo wenda ibijyanye na nimero abakinnyi bafite tutari buze kubitindaho cyane, ariko harimo benshi turi buze kuvuga amazina mwumve bakanyujijeho. Hari Rekeraho James, hari Mucyo, abo bose ekipe ya Rayon Sports yishyuye Nyanza City Veterans. Abatibagirana ba Rayon Sports bishyuye igitego bari batsinzwe, ubwo ni ukuvuga nyine abasaza niko bigenda, baravuga ngo abakirana baziranye berekana utwobo, hatagira uvuga ngo mwadutsinze tugende gutyo. Ni igitego kimwe kuri kimwe, ariko icyo tugendere ni ukugira ngo tuze abakinnyi bari mu gukina ku mpande zombi. Kubabwira aba bakinnyi batandukanye twari tubabwira, Rekeraho James, tubabwira Mucyo, Karamweto, Mambo, Olivier Wingabire, Amuri Jean Paul, Romami Andre, abandi bazi benshi cyane. Tigana ngira ngo na Romami Andre ni amazina yamamaye muri Rayon Sports, harimo Tigana ngira ngo nimero mu mwanya muto baraza kuzitugezaho kugira ngo tugende tubabarangira. Hakaza Rutagambwa Martin wakunze kuboneka no mu buyobozi bwa Rayon Sports kenshi, hakaba Muvandimwe na Karuranga, abo bose n'abakinnyi bagize ekipe y'abatibagirana ba Rayon Sports. Hanyuma Nyanza City Veterans hari amazina menshi cyane muzi, Robert Fino Gonçalves do Carmo, muri rusange hari abavuga bati tumuzi ko akunda gukora muri kiriya kigo.